inshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza, kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ndi jewe, ngo wewe jewe, ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa, ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. None icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi, bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera aravuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Ku bwitange bwanyu bwa buri gihe bwo gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Uno munsi umwami wacu yasubiye kutugira ubuntu bwo kutugaburira ijambo rye, iryo jambo dukeneye muri ino minsi y'imperuka, kugira ngo azasange tumwiteguye, tutazasigara mu isi ngo dukorwe n'isoni. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yambaye kubagezaho buduhamagarira gukanguka. Kuba tabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere 41 byatambutse kuri buno butumwa, twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka kwari ukwibagirwa Imana, ukayikura mu bitekerezo byawe, umutima wawe ugahagira ku bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka ni ugutandukana n'Imana, kubwo kuyimura mu mitima yacu tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe, ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make, umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana, aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi, Satani acaza agafata icicaro mu mutima we, akuririra kuri bimwe yagize ibigirwamana bye, akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu, iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo, tugendera mu bubata bwe, akadukoresha ibyangwa n'Imana, kuko ni wese w'ibyaha. Umuntu usinziriye utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya kubidusinzirije ko ari ibintu bituma tuva ku Mana, tukimura Imana mu mitima yacu, bikaba ari byo dushikamisha ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiriye mu buryo burambuye ku bintu bidusinziriza n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami wacu Yesu Kristo atugira, kugira ngo duhore turi maso, tutazatungurwa. Inama ya mbere umwami wacu Yesu Kristo atugira, twavuze yuko adusaba guhora turi maso, kuko umwana w'umuntu azazira igihe tudatekereza. Nicyo gituma rero tugomba guhora dukenyeye, kandi amatabaza yacu agahora yaka. Iri ni ijambo dusanga muri Luka 12 ku murongo wa 35. Ikindi Imana idusaba guhora twitwararitse, nuko twakwirinda ntiduhagarike imitima yacu, tukirinda abajura b'amahoro n'umunezero. Ikindi umwami Yesu adusaba guhora twitwararitse, nuko twatwarana, kuko ijuru ritwaranirwa, kandi intwarane zirigishamo imbaraga. Icya kane umwami Yesu Kristo adusaba, nuko twakwirinda uko tugenda, tukagenda nk'abafite ubwenge. Icya gatanu umwami wacu Yesu Kristo adusaba kuba maso, tugasenga ubutitsa. Iyi mpanuro ya nyuma umwami wacu Yesu Kristo yaduhaye ubwe
yanditse muri Luka 21 ku murongo wa 34 na 35. Yaratubwiye ati mwirinde imitima yanyu ye kuremerwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'iyi si, uwo munsi ukazabatungura kuko uzatungura abantu bose bari mu isi umeze nk'umutego. Nuko rero muje mu amaso musenge iminsi yose kugira ngo mubone uko murokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu mudatsinzwe. Umwami wacu Yesu Kristo adusaba kwirinda ibiremerera imitima yacu bikaduhagarika imitima, bikimura Imana mu mitima yacu. Ibyo bikaba byatuma tuba abasinzi bo mu mwuka, batagitekereza ku Mana ahubwo bahora batekereza ku maganya y'isi. Amaganya nayo arahari kubw'ibyago byo mu minsi y'imperuka. Nicyo gituma tugomba gushakisha uburinzi bw'Imana bwo kudutabara kugira ngo tudahitanwa n'imivo y'ibigeragezo tukava ku Mana. Kandi ubwo burinzi bw'Imana bubonwa n'abasenga uko Imana ishaka. Amasengesho niyo atwegereza Imana, noneho imbaraga z'Umwuka Wera zikatumanukira, zikatugota, zikaturinda ibyago kandi zikaturinda ikibi n'igisa naco. Ni kuri izo mpamvu tugiye kumara ibyumweru bitari bike twiga ku gusenga. Nagira ngo twungurane ibitekerezo ku murimo wo gusenga, kuko ari wo murimo ukomeye muri ino si. Kandi Umwami Yesu akaba yaratubwiye ngo murasenga ntimusubizwe kuko musenga nabi. Birakwiye rero ko tumenya gusenga neza uko bikwiriye kugira ngo uko dusenze dusubizwe. Twavuze ko tugomba kuganira ku murimo wo gusenga twishyura ku bibazo 7 bikurikira. Ikibazo cya mbere, gusenga ni iki? Icya kabiri, umumaro wo gusenga ni uwuhe? Icya gatatu, ni bande Imana ishaka ko bayisenga? Icya kane, inzitizi z'amasengesho ni izihe? Icya gatanu, ni ibiki tugomba gusengera? Icya gatandatu, dusenga dute? Icya karindwi, ubwoko bw'amasengesho ni bungahe? Ibibazo 5 bya mbere twararangije kubiganiraho mu buryo burambuye. Uno munsi turakomeza kuganira ku kibazo cya gatandatu, aricyo ciki: dusenga dute? Ubushize twaganiriye ku myifatire tugomba kwitwararika mu gihe cyo gusenga. Uno munsi turaganira ku buryo bwo gusenga. Umwami wacu Yesu Kristo yaratwigishije ubwe uburyo bwo gusenga igihe yaganira n'umunyasamariyakazi. Yaramubwiye ati: mugore nyizera, igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa i Yerusalemu, ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri bazasengera data mu mwuka no mu kuri, kuko data ashaka ko bene abo baba ari bo bamusenga. Imana ni umwuka, n'abayisenga bakwiye kuyisengera mu mwuka no mu kuri. Nk'uko Umwami wacu Yesu Kristo yabitubwiye, ntabwo gusenga ari ukurinda kuzamuka imisozi cyangwa ngo uje mu buvumo ariho bita mu butayu. Ntabwo umuntu azasenga ari uko arinze kuja mu rusengero. Aho ari hose ashobora kuhasengera. Igikuru ni uko asengera mu kuri no mu mwuka. Imana iri hose, aho usengera hose Imana irakumva. Gusengera mu kuri ni ukuvuga iki? Gusengera mu kuri gusaba kwitwararika ibintu 3. Icya mbere, kuganira n'Imana uyibwiza ukuri. Icya kabiri, gusengera mu ijambo ryayo. Icya gatatu, gusengera ijambo ry'Imana wamenye. Icya mbere rero, gusengera mu kuri bidusaba kuganira n'Imana tuyibwiza ukuri. Iyo umuntu asenga agomba kubwira Imana ibimuri ku mutima, akayivugisha atayiryarya, atayibesha. Gusengera mu kuri ni ukwitwikurura imbere y'Imana, ukayibwira ibintu byose uko ubyumva. Waba wakoze amakosa ukayisanga, ukayisaba imbabazi udaca ku ruhande. Waba watekereje nabi nabyo nyene ukabimugezaho neza uko bimeze, ugasaba imbabazi n'ubushobozi bwo guhorana ibitekerezo byiza. Imana n'umubyeyi wacu tugomba kumwubaha, ariko nanone tukisanzura iyo turi kumwe nawe.
ntukigire undi muntu imbere y'Imana, buba uri we, kuko nawe wakwishushanya ni wewe uba wishuka, kuko Imana yo irakuzi kurusha nuko wiyizi. Ugitekereza ibyo ugiye kuvuga n'ibyo ugiye gukora, Imana yo iba yamaze kubibona. Icya kabiri, gusengera mu kuri ni ugusengera ijambo ry'Imana wamenye. Ijambo ry'Imana wamenye, waba waryigishijwe waba waryisomeye, ntugomba kurifata nk'umugani cyangwa umuvugo. Ugomba gufata umwanya wo kuritekerezaho, ugafata ingamba ubwa mbere yo kwisuzuma kugira ngo umenye aho ugejeje ukiranuka, ubwa kabiri kugira ngo umenye aho ugejeje urishyira mu bikorwa. Ugomba kurisengera kugira ngo urikore mu buzima bwawe ibyo rihamya. Ijambo ry'Imana ribitubwira neza muri Timoteyo wa 2 mu gice cya 3 ku murongo wa 16 na 17 riti: ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Ijambo ry'Imana tugomba rero kurifata nk'umuco umurikira intambwe zacu mu rugendo turimo rwo kujya mu ijuru. Tugomba kurifata nk'inzira itugeza iyo tuja. Ijambo ry'Imana kandi ryose umenye, ugomba kwisuzuma ukamenya urugero ugezeho urishyira mu bikorwa kugira ngo wisubireho. Hano umuntu yafata ingero nkeya. Nimba ijambo ry'Imana ritubwira riti mubabarire abantu ibyaha byabo kugira ngo se wo mu ijuru nawe azabababarire namwe. Ubundi ijambo rikatubwira riti ntimugacire abandi urubanza mu mitima yanyu kugira ngo namwe mutazarucirwa. Iri ni ijambo dusanga muri Matayo mu gice cya 7 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 6. Ijambo rikongera rikatubwira riti nuko ibyo mushaka ko abantu babakorera biba ari byo mukorera abandi. Iri naryo ni ijambo dusanga muri Matayo 7 ku murongo wa 12. Umaze kwireba ugasanga hari ibyo utuzuza neza cyangwa ibyo utarageraho na gato ku by'ijambo ry'Imana ritubwira, ugomba gufata igihe cyo gusenga, ugasengera iryo jambo kugira ngo Imana igufashe kurishyira mu bikorwa, noneho ribashe kugukiza no kugukuza. Ijambo ry'Imana riri mu Baheburayo mu gice cyaho cya 2 umurongo wa 1 riraduhugurira guha agaciro ijambo ry'Imana turyitaho muri aya magambo riti: nicyo gituma dukwiye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Intambwe ya mbere igaragaza ko twitaho ijambo ry'Imana ni ukurisengera. Tugomba kurisengera atari kugira ngo tubashe kurishyira mu ngiro gusa, ahubwo no kugira ngo turisobanukirwe uko riri ndetse kandi turikomeze mu mitima yacu. Erega dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga n'ubwenge. Dushobora gusenga tukabwira Imana ngo Mana, nk'uko wavuze ngo utababariye abandi nawe ntazababarirwa. Nisuzumye nsanga umuntu runaka ntarabasha kumubabarira uko bikwiriye. None Mana, mu izina rya Yesu Kristo mpingabire yo kubasha kumubabarira byimazeyo. Kandi Mana, umpa ubwo bushobozi bwo kurinda umutima wanjye kugira ngo udakomeza gukomeretswa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Ikindi Mana, ndashaka guhindurwa n'ijambo ryawe ngasa nawe kugira ngo mbashe kurishyira mu bikorwa. Akenshi turasoma ijambo ry'Imana tugahita tuhaguruka tukigendera, ugasanga duhise turyibagirwa, ubundi ugasanga nta n'agaciro turihaye. Ubundi nk'uko nkunda kubivuga, ijambo ry'Imana ryose wemeye ko ari ukuri riguhindura ibitekerezo. Ni ukuvuga ngo nitwemera ijambo ry'Imana tugahora turitekerezaho, rizasimbura muri twe ibitekerezo bibi twari dufite birirwanya, noneho tugira ibitekerezo bizima bikomoka ku Mana. Uko niko kuvuka ubwa kabiri. Umuntu udahoza umutima we ku ijambo ry'Imana ntahinduka, ariko kuvuka ubwa kabiri, kandi mu buryo bw'umwuka ntakura, ahora ari wa wundi, ahora ari uruhinja rwo mu mwuka. Kandi murabizi ko nta mpinja zo mu mwuka zizabengukwa n'Umwami wacu.
Mu magambo make, ijambo ry'Imana tugomba kurisengera ku mpamvu esheshatu zikurikira. Ubwa mbere, niho tuzabasha kurisobanukirwa. Ubwa kabiri, niho tuzabasha kurikomeza mu mitima yacu. Ubwa gatatu, niho tuzabasha kuryemera. Ubwa kane, niho rizabasha kuduhindura rikatugeza ku rugero rukwiriye rw'igihagararo cya Kristo, ariko kuvuka ubwa kabiri. Icya gatanu, niho twabasha kurishyira mu bikorwa. Icya gatandatu, niho tuzabasha kuryamamaza no kurihamiriza turibwira abandi kugira ngo nabo ribashe gukora mu buzima bwabo. Amasengesho nk'aya niyo adushoboza kwirinda kubwo kwemera kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri uba mu ijambo ry'Imana rikamubamo niwe yera imbuto nyinshi, kandi wera imbuto nyinshi niwe Imana yumva. Iri ni ryo jambo dusanga muri Yohana mu gice cyaho cya 5 ku murongo wa 7. Ubundi gusengera mu kuri ni ugusengera mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Marayika Gaburiyeli igihe yaza kubwira Mariya yuko agiye gusama inda akabyara Yesu, yaramubwiye ati, kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru, uwo bita ingumba, none uku ni ukwezi kwa 6, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Iri ni ijambo dusanga muri Luka mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 36 na 37. Ibyo Imana yavuze byose bizasoza, kandi dufite muri Bibiliya ijambo ryahumetswe n'Umwuka Wera. Nituryizera tukemera ko ari ukuri, tukarisengera kugira ngo rikore mu buzima bwacu no mu buzima bw'abo dusengera ibyo rihamya, Imana izabikora. Kandi nidusenga twibutsa Imana ibyo yavuze mu ijambo ryayo, Imana ntibesha, izabirangura. Yavuze ko ijambo rye nirimanuka ritazasubira inyuma ridakoze icyo yaritumye. Nicyo gituma ijambo ry'Imana dusengeyemo rigomba gukora mu buzima bwacu ibyo rihamya. Ijambo ry'Imana nibwo buhanuzi butavangiye, nk'uko Bibiliya ibivuga muri Petero wa 2 mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 19 riti, nyamara dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzamukoze neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira abacuze umwijima, rigakesha ijoro, rikageza aho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu. Igihe cyose usenga, banza wibaze icyo ijambo ry'Imana rivuga ku kibazo cyawe, mbese icyo rivuga ku mpamvu zawe zo gusenga. Ijambo ry'Imana riratangaje kuko Imana yaduhishuriye imigambi ye yose kuri twe mu bihe tunyuramo byose, mu bigeragezo n'ingorane duhura nazo. Ni ukuvuga ngo Imana niyo ifite ibisubizo by'ibibazo byacu byose, kandi niyo ibasha kugira ibisubizo by'ibyifuzo byacu byose, kandi ibyo bisubizo tubisanga mu ijambo ryayo. Ugomba kumenya ko igihe cyose usoma ijambo ry'Imana ko ari Imana ibiriho ivugana nawe, ko ari Imana ibiriho iguhanurira. Kumenya ijambo ry'Imana ukarishyira mu mutima wawe, ugahora uritekerezaho amanywa n'ijoro, biruta kugira zahabu. Mu ijambo ry'Imana harimo ubugingo. Mwisomere cya gitabo nanditse cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana, muzaheza musobanukirwe. Kandi mu ijambo ry'Imana harimo ubuzima bwiza bwo muri ino si. Ijambo ry'Imana riguhesha amahoro kuko riguhumuriza, kandi rikaba ririmo ibisubizo by'ibibazo byawe byose, byaba iby'ubugingo, byaba iby'imibereho. Nk'uko tubisanga mu Baheburayo mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 3, aho ijambo ry'Imana ritubwira riti, Imana iramiza byose ijambo ryayo rikomeye ry'imbaraga. Ikindi, ijambo ry'Imana rikubwira ko iyo urifite mu mutima wawe ububana n'Imana. Iri ni ijambo tusanga muri Yohana mu gice cyaho cya 14 kuva ku murongo wa 21 kugeza ku wa 24. Ndetse n'uburinzi bw'Imana buba bukuriho, kandi iyo uzi ijambo ryayo Imana iragukoresha. Tubisanga muri Yesaya 51:16, aho Imana itubwira iti, shize amagambo yanjye mu kanwa kawe
ngutwikirije igicucu cy'ukuboko kwanjye kugira ngo ntere ijuru rishya nshinge n'imfatiro z'isi nshya. Ibaze rero kubana n'Imana ihoraho ishoboye byose, idacogora, ihora ikubereye maso, Imana itaje kwibagirwa na rimwe, Imana ihora ikwitegereza ikamenya ibyo ukora byose, ibyo uvuga n'ibyo utekereza, ikamenya ibigukwiriye, yarangiza ikakuyobora mu nzira zayo. None wumva umuntu ubana n'Imana yaremye byose na bose yayiburana iki? Nicyo gituma kumenya ijambo ry'Imana tugomba kubyitaho kurusha uko twitaho imirimo yose dukora muri buno buzima. Tugomba kumenya ko ibyo twubaka byose tutabyubakiye ku ijambo ry'Imana bizahirima. Nicyo gituma Imana itubwira ngo twubakire ku rutare. Ijambo ry'Imana ni ingenzi mu buzima bwacu. Ijambo ry'Imana ni nk'isuka ku muhinzi, ni nk'umwiko ku mwubatsi. Ijambo ry'Imana niyo nkoni twishimikiza muri runo rugendo. Ijambo ry'Imana rirakomeye bitangaje, ririmo ubutware, ririmo ubushobozi, ririmo imbaraga, ririmo ubwenge, ririmo ubugingo, ririmo ubukire, ririmo umunezero n'amahoro. Mu magambo make ririmo ibyo umuntu wese akeneye kugira ngo abeho neza muri ino si, kandi arangije runo rugendo azaje mu ijuru. Kubaho neza kwa hano mu isi mvuga si ukubaho ufite ubutunzi bwinshi, ni ukubaho unyuzwe n'uko uri, unyuzwe n'ibyo ufite, ukabaho mu mutuzo n'ibyishimo, haba mu bihe byiza cyangwa mu bihe bikomeye. Iyo usenga rero ibi byose ugomba kuba ubizi, ukamenya n'imbaraga z'ijambo ry'Imana. Imana ibyo yaremye byose yabiremesheje ijambo. None ijambo ryaremye byose yarishize mu kanwa kawe ngo uvuge bikoreke. Hama kubera umunebwe bwa bamwe, ukutagira icyo bitaho kw'abandi, ndetse n'ubujiji bw'abitwa ngo ni abakristo, bagahora bitotombera Imana ngo barasenga ntibasubizwa, ngo Imana yarabibagiwe n'ibindi. Ntibasubizwa kuko basenga nabi, kuko batazi ijambo ry'Imana, baravuga amagambo y'amahimbano atabasha gukora ku mutima w'Imana ngo ihagurukire gukora. Baravuga amagambo atabasha kubatabara. Hano nabaha ingero nkeya y'amagambo y'Imana mwakoresha muriho murasenga, musengera ibyifuzo bitandukanye. Nimba ufite ikibazo cy'amadeni, ukaba ushaka ko Imana yagufasha ukabasha kuyavamo, ijambo ryo gusengeramo riri mu Gutegeka kwa 2 mu gice cyaho cya 15 ku murongo wa 4 kugeza ku wa 6, aho Imana yavuze iti: ariko ntihazagire abakene baba muri mwe, kuko Uwiteka atazabura kuguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguhaho gakondo ngo ugihindure. Niba ugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, ngo witondere aya mategeko yose ngutegeka uyu munsi, uyumvire, kuko Uwiteka Imana yawe izaguha umugisha nk'uko yagusezeranije, kandi uzaguriza amahanga menshi, ariko ntuzaguzaho. Mu gusenga ufite icyo cyifuzo cy'amadeni. Imana yavuze ko tutagomba kuguza, ahubwo tuzaguriza abandi. Ariko nyine kugira ngo iryo jambo uribwire Imana iryumve, hari ibyo ugomba kubanza kubahiriza. Ubanze wisuzume ko nawe woba waragurije Uwiteka utabara abakene. Iri jambo turarisanga mu Migani igice cya 19 ku murongo wa 17, kugira ngo nayo ikwishyure ineza yawe, irenzeho nayo kuguriza abandi. Banza kandi umenye kugerageza kumvira Imana ukurikiza amategeko yayo. Hanyuma rero utinyuke gusenga nk'uko Hezekiya umwami w'Abayuda yasenze muri Yesaya 38 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 2, igihe Imana yari imubwiye ko yitegura agiye gutanga. Yahindukiriye Imana aratakamba ati: ndakwinginze Uwiteka uyu munsi wibuke ko najya ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngakora ibishimwa imbere yawe. Nuko Hezekiya ararira cyane, Imana imwongera imyaka 15 yo kubaho.
niba ufite icyifuzo cy'uburere bw'abana bawe ukaba koko wumva ukomejwe muri ino si no gukiranuka, ukiranukira Imana udakomejwe n'uburiganya, usengere muri ino jambo riri muri Yesaya 54 ku murongo wa 13 no ku murongo wa 3, aho Imana itubwira iti abana bawe bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi. Urubyaro rwawe ruzahindura amahanga kandi ruzatuza abantu mu midugudu yabaye amatongo. Ushobora rero gutakira Uwiteka kubw'urubyaro rwakunaniye ukayibwira uti Mana wibuke ko nje ngerageza kukumvira, nanje mpa kumvigwa n'abana nabyaye. Ubirerere nk'uko wabidusezeranije kugira ngo aba bana wampaye batubere ishimwe wowe nanjye mu kugukorera data. Nimba ufite ikibazo cy'ubukene, sengera mu ijambo riri mu Migani 19 ku murongo wa 17 ritubwira riti ubabariye umukene abagurije Uwiteka nawe azamwishurira ineza ye. Nimba ufite ikibazo cy'ubukene, ibutsa Imana ko hari icyo wigeze nawe wigomwa ugiha abari bagikeneye. Imana izakugirira neza. Aha nabaha ubuhamya bw'igitangaza Imana yankoreye ku bwa rino jambo. Icyo gihe nari mfite ikibazo cy'amafaranga, banki zose nkorana nazo nzifitiye amadeni. Nkomeza kwibaza umuntu naguza ndamubura. Maze kumubura ndibwira nti ariko aho mbura amafaranga simfite Imana ifite byose. Ndanyuzwe kuko mufite ndamahoro, ndashima cyane ko yambonye akashyigikira. Reba hirya reba hino urukundo rurandose. Reba hirya reba hino urukundo rurandose. Narabyutse nijoro gusenga mbwira Imana nti Imana ngeneye amafaranga kandi nta wundi mbona yayampa atari wowe. Ni kandi ibuka umuntu nahaye agatenge naho nari narakambaye. Wibuke n'uwo nahaye ikirato naho noba nari naracambaye, noneho unyishure mfitiye ideni. Kandi umpane n'inyungu kuko umpaye ukurikije utwo naguhaye gusa ntacyo byamarira. Kandi ikindi nzi ko banki zawe zunguka kurusha izo mu isi. Maze kubwira Imana gutyo naciye nisubira kuryama ndasinzira. Saa moya za mu gitondo nakanguwe na telefone y'umwe mu bapanze inzu yanjye, arambwira ngo yashaka kundiha igihembwe cya 3 cy'umwaka, ni ukuvuga ukwezi kwa 7, ukwa 8 n'ukwa 9. Kandi icyo gihe twari mu kwezi kwa 5, ubundi yagomba kuriha mu mpera z'ukwa 6 cyangwa mu ntangiriro z'ukwezi kwa 7. None hambwiye gutyo ndamubwira nti ariko wibagiwe yuko hataragera ko mwishura kuko ubundi bishura buri mezi 3. Arambwira ati ntabwo nibagiwe, ahubwo twabonye amafaranga kandi nta mpamvu ntaguha amafaranga kandi nayabonye. Arambwira ati ahubwo nkorera fagitire n'ingoga uyinzanire vuba kubera ko ngiye kuja mu nama ya 2 kandi singenda ntagusinye sheke, ndumva rwose bindi ku mutima. Nuko byagenze, naciye mbyuka nkora fagitire vana bwango ndayimushira, aca nkorera sheke arayisinya arayimpereza. Ni ukuvuga ngo je 2 nari ngeze muri banki nakiriye amafaranga. Murumva rero ko Imana ni gitangaza, Imana ishoboye byose, kandi Imana ijambo yavuze ryose ni ukuri. Iyo ugerageza kuyikiranukira ukamenya ijambo ry'Imana ukarisengeramo, mu gihe cyose ugize icyo ukenera ku Mana, Imana rwose ihagurukira kugutabara. Imana rero niye kwizerwa. Ibyo yemeye, ibyo yadusezeranije byose izabisoza. Ariko nyene iyo usomye mu Bakorinto ba mbere mu gice cya mbere ku murongo wa 8 n'uwa 9, Imana ishyiraho ikindi kintu tugomba kwitwararika
ni ukubana twumvikana, ni ukubana turi umwe. Ijambo ry'Imana ritubwira gutya: Imana niyo kwizerwa, yabahamagariye gufatanya n'umwana wa Yesu Kristo umwami wacu. Ariko bene data, ndabingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge rumwe, kandi he kugira ibice murema muri mwe, ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje imitima n'inama. Rero birumvikana ko igihe cyose tuzaba turi abantu bakunda kuzana umwiryane mu bantu. Nimba turi abantu badashyira hamwe n'abandi ngo tugerageze kubana n'abandi amahoro, ntabwo Imana izumva amasengesho yacu. Nimba mu miryango yacu aho dukorera, mu baturanyi atamahoro aharangwa, harangwa umwiryane, urumva ko atamugisha wahaboneka. Tugomba gushakisha amahoro aho turi hose, tukabiba amahoro, niho Imana izabana natwe muri byose. Abagabo n'abagore mwubatse mugire umwete wo kubana mu rukundo no mu mwumvikano usesuye, niho muzasenga Imana ikabumva, ikabahundagazaho imigisha yayo. Muri Petero wa 2 mu gice cyaho cya 3 ku murongo wa 7, Petero yabihuguriye abagabo, ariko mu by'ukuri iri jambo natwe abagore ni rya twese riratureba. Yaravuze ati: namwe bagabo, nuko mubane n'abagore banyu, mwerekana ubwenge mu byo mubagirira, kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe gukomera, kandi mububahe nk'abaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo, kugira ngo amasengesho yanyu atagira inkomyi. Nuko rero twebwe abubatse, kugira ngo amasengesho yacu atagira kirogoya, tugomba kumvikana, tugakundana, tukabumwe, tukubahana. Mu ngo zacu hagahoraho amahoro n'umutekano. Niho Imana izumva gusenga kwacu, ikaduhezagira twebwe n'urubyaro rwacu. Ikindi twavuze ko tuganiraho nuko tuganira ku gusengera mu mwuka. Umwami wacu Yesu Kristo adusaba gusengera mu kuri no mu mwuka. Turangije kuganira ku gusengera mu kuri, ubu naho reka turebe hamwe gusengera mu mwuka icyo ari cyo. Umwuka tuvuga hano ni umwuka wera w'Imana, kandi Imana ni urukundo. Gusengera mu mwuka ni ugusengera mu rukundo. Mu rukundo dukunda Imana n'uko dukunda abo turiho dusengera. Mu gihe cyo gusenga tugomba gukura imitima yacu ku kindi kintu icyo ari cyo cyose, tukayerekeza ku Mana. Ikindi tugomba kwishyira mu ruhu rw'uwo dusengera cyangwa abo dusengera, tukikorera imibabaro yabo, tukayigira iyacu, tukumva tubabajwe n'ibibababaje. Tugomba rero kubanza kumva dukunze abo dusengera, niho twabasha kubavuganira imbere y'Imana bikumvikana. Amasengesho yacu agomba kuba avuye ku mutima w'urukundo. Ibi ntitwabyishoboza mu mbaraga zacu no ku bwa kamere muntu yo kwikunda. Nicyo gituma buri gihe imbere yo gusenga dukwiriye gusaba ko Umwuka Wera yaza akabidufashamo. Umwuka Wera niwe ubasha guhindukiriza imitima yacu ku Mana, akaturinda kujarajara. Ikindi niwe ubasha kutuyobora mu masengesho kugira ngo dusengere iby'Imana ishaka, kandi dukoresha amagambo Imana yifuza kumva, amagambo akora ku mutima w'Imana, noneho Imana igahagurukira kudusubiza. Hari amasengesho ukora Imana ikaba itakwihangana, itagushubije. Ikindi, Umwuka Wera uzi iby'Imana itekereza n'ibyo yibwira. Umwuka Wera ashobora kukuyobora gukora isengesho rijanye n'iby'Imana iri kugambira gukora. Iyo wirekuriye Umwuka Wera ngo ukuyobore mu isengesho, uratangira gusenga ukumva uriho usengera ibintu utigeze utekerezaho, kandi amagambo ukoresha ntumenye yavuye, kandi ukumva koko ijwi ryawe riri kugera mu ijuru. Wumva amagambo aguma adudubiza, ukavuga bikakunanira guhagarara. Urasenga ukumva koko ko Imana yabyumvise kandi yabyemeye. Hari igihe usenga ukumva uranezerewe cyane no guseka,
ugatangira guseka no gukoma amashyi, ugatangira gukoma amashyi no kubyina ugatangira kubyina, mbese no kuririmba ugatangira kuririmba. Ubundi ugasenga ukumva ufite agahinda no kurira ukarira. Ayo aba ari amarangamutima umwuka wera aba ariho akugaragarizamo. None wewe ubwawe urumva waririra abantu utazi gute? Cyangwa urumva muri ino si y'amarira aho duhora mu ngorane ari iki cadusetsa tukananirwa no kubihagarika, atari umwuka w'Imana turimo uduha kunezerwa umunezero udashira. Ijambo ry'Imana yatubwira mu Baroma mu gice cyaho cya 8 ku murongo wa 26 na 27 riti, uko niko umwuka udufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi gusenga uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwo udusabira aniha iminiho itavugwa, kandi irondora imitima izi ibyo umwuka atekereza, kuko umwuka asabira bera nk'uko Imana ishaka. Umwuka wera w'Imana ni umufasha wacu muri byose, muri runo rugendo turimo rwo kuja mu ijuru. Niwe Yesu yadusigiye. Ikibazo nuko abantu benshi batazi kwabana natwe kugira ngo adushoboze tuzanesha. Muri kino kibazo cyo gusenga turiho, umwuka wera ahora tuvuganira ku Mana. Iyo twasenze nabi arabikosora imbere y'Imana, ubundi akuzuza amasengesho yacu twakoze ibice, ngo ashishikara kutunihira iminiho. Twariho tuganira ku buryo bwo gusenga. Twavuze ko uburyo bwiza bwo gusenga nk'uko twabyigishijwe n'Umwami wacu Yesu Kristo ni ugusengera mu kuri no mu mwuka. Gusengera mu kuri ni ugusenga ubwiza Imana ukuri kukuri mu mutima wawe utayibesha. Ni ugusengera ijambo ry'Imana kugira ngo rikore ibyo rihamya mu buzima bwawe. Ni no gusengera mu ijambo wibutsa Imana ibyo yavuze yisaba kubisoza mu buzima bwawe. Gusengera mu mwuka naho twavuze ko ari ugusengera mu rukundo. Dukunda Imana mu kwerekezaho umutima wawe wose, twirinda kujarajaza ibitekerezo byacu. Ikindi ni ugusenga twishize mu ruhu rw'uwo turiho dusengera kubw'urukundo tumukunda, none ibibazo bye tukabigira ibyacu. Kugira ngo ubashe gusengera mu mwuka bigusaba kubanza imbere yo gusenga gusaba umwuka wera akaza kugufasha, akaba ari we agusengeramo. Sinarangiza kino kiganiro ntababwiye ubutumwa bw'Imana buduhamagarira gusenga nk'uko Umwami wacu Yesu Kristo yabitwigishije ngo dusengere mu kuri no mu mwuka. Uwiteka Imana yacu ari kutuvugisha muri amagambo ati, Imana yambwiye ngo mbabwire ko abashobora kumva ano magambo bayatega amatwi. Ndabwira abasenga ko ndambuye n'amasengesho yo kundyarya. Ntabwo nyatega amatwi kuko yuzuyemo ububeshi no kutanyurwa. Sinababwiye gusengera mu munezero. Musenga mwibesha nanje mumbesha, kuko mutamfungurira imitima yanyu ngo muyinyugururire, kandi muzi ko nzi ibyanyu byose. Ubu butumwa nubwo bumva ari bo babwirwa, bumva ko amasengesho yabo atakirimo. Mbahamagariye gukora amasengesho nyakuri, amasengesho mukora muhamagara izina ryanjye. Yesu yarabigishije gusenga, ariko ibyo yabigishije mwabigwije n'ubusa, ahubwo murabiseka. Ha gusenga uko yabigishije mwahisemo kugwiza amagambo, mukavuga amagambo atarangira, none agahinduka amagambo asa n'ayavurwa n'abasazi bataye imitwe. None mpagaze hejuru y'umusozi ndeba uburyo abantu bansenga. Sanga hariho abavuga ibitagira umumaro, abandi barasinziriye. Ni bake ndi kubona bafata umwanya wo gusengera abandi no kwisengera. Amasengesho ntiyabereyeho kugira ngo mu gihe cy'iminota 15 mufata ngo murasenga, muye muri wo mwivuga musabiriza mudasiba. Mwakigura icyo abantu bikunda gusa. Ninde wabwiye ko mutahari isi zareka kuzenguruka, kandi ko mutahari isi zareka kubaho? Abasenga berekeje imitima yabo ku bandi no kubari mu isi yose,
nibapfa isi izahomba kuko amasengesho yabo nyakoresha ibitangazo. Nayo abatekereza ko gusenga ari ingenge, mpakirya sibira kiriya, ni ugutakaza umwanya wanyu. Kuko nsoma mu mitima yanyu nkamenya ibyo mukeneye, ku bushake bwanjye nzabibaha. Ariko ntimugahore mwitekerezaho buri gihe mwisengera mwebwe n'abanyu, mwebwe n'ibibazo byanyu, kuko atari cyo mwahamagariwe. Mwahamagariwe gusenga kugira ngo isi igende neza kurushaho. Mwahamagariwe gukora kugira ngo ubwami bwanjye buze. Mubabera n'aberanda kugira ngo muzabone ubwiza bwanjye. Mube ibyitegererezo by'abandi mu kubafasha no mu kubasengera, kugira ngo mubashe kwitwa abahungu n'abakobwa babereye ubwami bwanjye. Musome ijambo ryanjye, muziga kumenya, gusobanukirwa no kubahiriza amategeko yanjye. Mwongere ibihe byo gusenga, mumbe bugufi, ninubura amaso mbabone, nintanga umugisha mububoneho, nindambura ukuboko mbakoreho. Nimwumbe bugufi mbatwikirije imbabazi zanjye, kandi mbagotesheje urukundo rwanjye. Icyakora imbabazi zanjye zihabwa abazisaba, zibonwa n'abazikwiriye, zihabwa abazigiriwe. Abana banjye ntibararana ikibi. Uko abandi bagenda siko bagomba kugenda, uko abandi bakora siko bagomba gukora. Dore abo nahaye baranyimye, abo nagiriye imbabazi banze kuzigirira abandi, abo nakunze banze gukunda. Bamwe bararirimba ijuru batazarijamo, nta n'igiciro cyo kuribona. Mwubakire ku rutare, umuyaga uraje. Inyubako zidakomeye zirahirimye. Urutare ni Yesu Kristo, ni ijambo ry'Imana. Dore hari ibintu bibiri bibi biri imbere yanyu. Abantu bagiye gukora ibibi by'indengakamere. Mbese abatubakiye ku rutare bagiye kumera nk'abandi, bakore ibyangwa n'amaso yanjye. Bagiye kugambanira abandi, kwica, gusambana, kwiba n'ibindi. Ikindi, hagiye kuba mu bantu inzangano zikomeye. Nyamara naho bimeze gutyo, abanjye nzabarinda. Ndiho nyura ku bantu biyitirira izina ryanjye, kuko abenshi barambesha. Ngiye kwikorera umurimo wanjye, ngiye gukorera mu bahanuzi, mu bavugabutumwa, mu bapasiteri. Mwirinde kuko hari abagiye gutandukana nanjye ku bw'amafaranga. Hari abahumanye bafite virisi yo gukunda iby'isi. Hari abamaze kunsohora muri bo ndigendera, njya mu banshaka. Ibyo ari byo byose mugiye kumenya abankorera by'ukuri n'abambesha ngo barankorera. Mwihane mugume kuri uwo musozi wo guca bugufi. Ndaje, ndi Imana y'imbabazi, ndi urukundo. Ariko nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete nibo bazambona. Ikibazo abantu bafite, bamburiye umwanya, bararangaye, bagiye mu bindi. Mugume mu mwanya wanyu. Amen. Imana yampaye n'amagambo ari muri Bibiliya ngo muyisomere mubashe gusobanukirwa neza n'ubutumwa. Musome Matayo igice cya 6 cyose. Musome Zaburi igice cya 23 umurongo wa 6. Musome muri Esther igice cya 4 umurongo wa 14. Musome muri Luka 23 kuva ku murongo wa 44 kugeza ku wa 55. Musome mu Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 15. Mwongere musome muri Matayo igice cya 7 kuva ku murongo wa 24 kugeza ku wa 28. Mwongere musome muri Yeremiya igice cya 7 kuva ku murongo wa 8 kugeza ku wa 10. Mwongere musome muri Zekariya igice cy'umunani kuva ku murongo wa 16 kugeza ku wa 17. Musome Abaroma 2. Mwongere musome Zaburi igice cya 24 n'icya 25. Imana ishobora byose rero, turagushimiye kubw'ijambo ryawe, kubw'inyigisho yawe nziza utwigisha uko ingene twasenga, kugira ngo amasengesho yacu abashe kukugeraho, kandi amasengesho yacu abashe
gutuma mwami w'amahoro udutabara uturengera ubana natwe. Turakwinginze rero nk'uko watwigishije gusengera mu kuri no mu mwuka, gukomeza tubisobanukirwa kandi udushoboze, uduhe imbaraga zawe kugira ngo data wa twese wo mu ijuru tubashe kubishyira mu ngiro. Amen. Telefone zanje ni 0788 517454 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abipfuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abipfuza gushishikara nabo kuzitega amatwi mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abipfuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora hano i Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari cy'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri farmasi yitwa Karo Pharmacy iruhande ya alimentation yo Pandori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri muri rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo, uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bakafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwatazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa Dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu Gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twifuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo Gukina birarangiye, mu Gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari mirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza
bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, icy'igifaransa naco kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Ijwi ryurira asa n'urangurura, hamagara Yerusalemu, ngwino usange uruhure. Asa n'umanitswe mu mayira abiri, nguhanyura yitegereze ukuntu akojejwe n'isoni. Umva ijwi ryurira asa n'urangurura, hamagara Yerusalemu, ngwino umusange uruhure. Asa n'umanitswe mu mayira abiri, nguhanyura yitegereze ukuntu akojejwe n'isoni. Nta jisho rishaka kumureba, nta gutwi gukeneye kumwumvira. Nta jisho rishaka kumureba, nta gutwi gukeneye kumwumvira. Kandi aribo yaziraga umusaraba, nakuye indirimbo, nagezeyo mpindurirwa umwambaro, narose umuzingo wanjye, ndawubonye ya mitwaro iragwa. Naroseyo rwa rwandiko rw'inzira, runyinjiza muri rwa rurembo. Imiryango yarugurutseyo, nagabanye kuri ya migisha. Wa musozi kera waricaga, wawugezeho yari kivume. Ndageze umutima uratsindwa, hampindukira imbabazi. Golgota kera yaricaga, wayigezeho yari kivume. Ndageze umutima uratsindwa, hampindukira imbabazi. Ndemera maze nditaba, ndemera maze nditaba. Ku musaraba nakuye indirimbo, nagezeyo mpindurirwa umwambaro, narose umuzingo wanjye, ndawubonye ya mitwaro iragwa. Naroseyo rwa rwandiko rw'inzira, runyinjiza muri rwa rurembo. Imiryango yarugurutseyo, nagabanye kuri ya migisha. Golgota wanegeye amaboko, ndashima ko wanyemeye.
inshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho nkorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje nguze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutware ntabwo araguwe neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? arambwira ngo wewe ndi jewe ngo wewe jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakame kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera aravuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefone niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe